Imeta, imeta, ça c'est la vie. Ako Kevin musaza wanjye wambabariye ko wambabariye nka musaza wanjye ko turi amaraso. Wambabariye ko nitekereje ngasanga ari amakosa nakoze nk'amaraso yanjye koko nicaye iruhande rwawe ngo ngusabe imbabazi narakosheje Kevin narahubutse pe narahubutse bituma nshwana naravi kandi bitari ngombwa ndagusaba imbabazi. Sinzi niba ngomba kubabara cyangwa kurakara cyangwa ukuntu bitwaye rwose. Anyway, gusa ufite uburenganzira bwo kumenya impamvu nabiri wambaye ikigabeta. Uburenganzira bwo kubimenya ariko icyo udafite uburenganzira ni ukunyubaho ukakuriya no kunsuzugura kure no gushaka kurwara n'umukunzi wanjye. Biriya byo ntabwo by'ubwo burenganzira bwo ntabwo ufite. Anyway, kamubwira impamvu birabera bameze na metero yawe. Yego, ubwo uhita hari kutuza tukaganira tutuje nk'abantu bakuru bikamusobanurira. Ndashaka ko tubiganira. Buriya rero umunsi mama afata ukunze wo kugurisha ziriya mpeta twari turi mu bibazo birenze ibyo twarekaga ngo mumenye. Ibyo mwamenyaga byari bike cyane ku buryo n'amafaranga yazigurishije nta kintu yigeze atumarira. Ntabwo ngiye icyo nakoze naragiye ndeba umugabo w'inshuti yanjye urumva ndamuguza aduhana amafaranga yandi ariyo twamuvujemo n'ubundi binda binanyana ikindi gice nicyo twakoresheje mu gushyingura urumva andi nayo hari ubundi bintu byo yakoreshejwe harimo kwishyura umuhungu we minerivari. Yego urumva nta kintu bateguye ku izina ry'Imana njye kongera mvugane n'iri shyano koko ntaryigize amahero. Ravi, Ravi, se bivuga ko utari kunyumvara. Ravi, ni ibiki ariko ino hano mabuja Charles. How was you most worried about this? Why did you move to Charles? Rafi, I'm not going to talk to you anymore. I'm going to go to the house. Wongere umwana mu rugo ureke kwigira inshinzi y'ishitani. Amazi yarenze inkombe nubwo wambwiye ko ntari nyoko ukantu kukanyandagaza ariko isahure mu nshingano zanjye nk'umubyeyi. Ariko kuki wirengagiza ko ndi imfura? Kuki icyo kintu udashaka kucyumva mu matwi yawe? Ese kuki udashaka kwimbisha ko hari abapapa hano hanze beza bakurikirana abana bose babyaye imfura na basi yano umva ikindi mubaza kubera iki mutateguye icyayi? Icyayi njyewe Ravi nanone njyewe ujya kubaza iby'icyayi uragira ngo mbibazane ngo usubiriremo aka kantu. Ndi imfura muri iyi nzu ntabwo ndi umubonye muri iyi nzu nta kikubwishobora kuba utari wigeze ucyumva ntabwo ndi iki umuyaya cyangwa umubonye wo kwirwa mbateke ibyayi
mfite amafaranga yanjye ninsonza ndajya kuri restaurant cyangwa kuri kantine n'icyaje namwe nimushaka kunywa cyangwa kurya muteke kose umuntu wawe hari cyo yigeza buru nta kibaguze sinamubereye se ntazinase n'amuzi kumaze ndabigukundira kandi ndabikubahira hari cyo sinamushyira minerval usi mu muganga se turi proud yego okay iki byo tutwishye ku handi tukaga kujya twarimo mama ari kunsezeraho mu gihe cyo cyanyuma ari ku inshingano nyibutsa ibyo ngomba kubakorera umwuka we mucya yarasigaye turakorana n'ubuzima yambwiye ibintu byinshi byinshi nyine agenderaho muri iki gihe nonjira mbwiye turi iyo so nta mubyeyi umurimo ntakunda ntakunda abana ntiyigize abakunda ubwo yikundira abagore ubwo ngiye wicara ubizi ko ari wowe ugiye kuba papa ukaba mama kubera ko nta so mufite na papa wanjye mufite twabaye impfubyi ku babyeyi bo ariko muzira cyane yego ntacyo atumariye nta n'icyo azigira atumarira ariko kuba hari icyo nabyo ntabwo twabyiremeye sibyo ubwo rero arambwira ati uzaba papa uzaba mama urumva icyo ni icya mbere icya kabiri yarambwiye ngo nzige kandi namwe mbigishe kuri magiwa ni ugushyigikira umwanzi akagira ngo urishimye kandi ubabaye urumva arangije arambwira ati igihe cyose azaba adahari kugira ngo tujye twibuka cyangwa tubabazwe nuko tutakimufite ntabwo tujye tunezezwa tunaryoherwa n'amateka meza twagiranye n'ibihe byiza twagiranye aba ari byo tugumana mu mitima yacu ravi kurengera njye wabisuzuguje n'ubundi ntajye mufata nkaho ndi ikigoryi nkaho nta bwenge mfite mama ganza na adere ok tuza tuganire nubwo ntakujyanye ariko hari ibintu ugomba gutambira warengereye pe uribuka amagambo maze kumbwira urayibuka amagambo maze kumbwira harya wabwiye meza cyangwa make yego nayavuze pe ese ubwo hari ijambo umuntu yakubwira rikakubabaza byibuza rimwe mbabarungira ijambo umuntu yakubwira rikakubabaza wowe n'umutima ugira ese urabona natuje ufite icyo uriho wowe utuza urabona nashaka ko tuganira neza erererere urabona ntaciye bugufi imbere yawe ngo ndebe ko ravi wa kera yagaruka mbwira ijambo nakubwira ryakubabaje wenda nshimira imana niyumve ko nawe wababara ese ugira umutima ubabara wenda ashobora kuba nanjye nkoresha amagambo mabi mu kukubwira ariko hari ibintu ugomba gutinya kumbwira ukananyubaha nubwo uri imfura ya so ariko niba uri kubaha umugore wa so uri kumbwira ngo ndi indaya ngo ndi ikiraya nako koko rave ngo ndi ikiraya bikava mu kanwa kawe ukabisubiramo ngo ndi indaya mumbabare niba byababaje gusa imana ishimwe ko nawe ufite umutima ubabare imana ihimbazwe ko nawe ugeraho ugatekereza ku bintu wavuze cyangwa bakubwiye ubu utekereza ku bibi wabwiwe wenda nawe uzajya utekereza ku bibi wabwiye abandi yewe ravi wa kera yasohotse hano turamutabye yaba ageze ngo tumutangire ataragera kuri ahubwo se ni ibigi washaka kumbwira byo by'ibyayi washaka kumbwira ngo nteke ibyayi cyangwa ngire ikindi kintu nkora ese kuko urabona bidakwiye ese mwebwe ntabwo mushonje usonza nyine ateke ese kuko ibintu byose wumva ko ari njye ugomba kubikora mufite mibi mu nzu ntufite reka ndi wowe mukuru mbese umubyutse umwana aza akora ibintu kandi nawe uhari umwana
Nanjye arambwira ati hariya twagurishije impeta zanjye uzakuriye ubwaba kugenda uzivaneyo uzishyure ngende nduhuke nzi neza ko nta deni nsize ku isi wanyishyuriye uriya mukobwa nagukundira yaba ari we yaba ari n'undi uwo uzabona ukunda nawe ukamukunda kandi akemera ko mubana ukabona ko yakubera umugore uzaze mwambike maze ukuzajya umubona ujya unyibuka ngiyi impamvu urabiyambaye ziriya mpeta Kevin ndabyumvise ndagusabye uzansabire ari nawe imbabazi narakugutse Nta kibazo ariko nanjye ngusaba ikintu ukambara ikinyemerera ni ukuri ndambiwe amarira yawe muri iyi nzu kigerageza umwenyura ariko bite byawe uzi ko n'amarira atari ubukene ndabizi ufite agahinda warababaye ariko ujye ugerageza unyuze mu mwenyura si byo ntabwo byamwumvira kubera iki ushakira urumogi urumogi serukiza amarira none se ukigerageza ariko Kevin nuko azajya uvuga mene gutyo oya se vrai ko ururira kweri ntabwo ari sawa muri kamere yanjye se nimba amarira aje nzayafunga gute siko bitakunda ugirije amarira y'ibyishimo basi nawe yenda ushobora kuba ari ibyishimo kuko n'ubundi urambabaye ndishi fata chese fata chese wa murezi kose musaza wanjye umwana we harakarimbo kera najyaga numva baririmba ngo abantu sibo mana abantu sibo ubuse koko nanjye mbaye umuntu wakumva wakwishingegeza utakibyaye ziba uramutse utunzwe no kuririmba wanasabiriza uririmba nabiririmba nk'ikijwangajwanga uririmba nk'igishwi gihaza urusenda yegadera mukasi niwe niwe waririmbye neza rero kuko wayiririmbye nayo ibyina ariko ngo uzamabona imbere y'umukwe wawe ariko ababyeyi b'iki gihe baragwira kuki mba nshaka kuba umuntu mwiza kuko ravuka ukagira ukampindura ravuka ugashaka kunyerekana ko ndi mubi kandi ntako mba ntagize ravi umva nanjye singewe ubuzima mbayemo umunyurira nakagombye kuba mbayeho neza nanjye ntabwo ari njye wabuhisemo uri kumva ariko reka nkubwize ukuri buri muntu imana ibimufiteho umugambi icyo cyo ujye ukimenya imana irakundema mbabarira umve imbere mbabarira yabanje kubaza yabikoze nk'uko ibishaka nk'uko yabaye ziba nawe niririmbire hano si kwa data ubundi urambaza kuririmba nkana genda mu cyumba cya mama wajya mu cyumba cyawe ukajya kuririmba imana ijya kundema nawe yabanje kubaza sibure kuririmba mu byo yabikoze mu ke nuko yaragambiriye bikurya noneho tujye kubonana ntabwo uzongera kumenyera si kigali cyo guteka ibyaha se njye n'umuntu wihana ubu buzima tubamo buragoye love je t'aime mon amour je t'aimerai No kuri nje wenda gukunda Yani mimi nakupenda Parce que ça c'est la vie Oh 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 Ça c'est la vie I love you.
Je t'aime mon amour, je t'aimerai. N'ukuri njyewe ndagukunda. Yani mimi nakupenda. Parce que ça c'est la vie. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Ça c'est la vie. Je t'aime mon amour, je t'aimerai. N'ukuri njyewe ndagukunda. Yani mimi nakupenda. Parce que ça c'est la vie. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Ça c'est la vie. Je t'aime mon amour, je t'aimerai. N'ukuri njyewe ndagukunda. Yani mimi nakupenda. Parce que ça c'est la vie. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Ça c'est la vie. Je t'aime mon amour, je t'aimerai. N'ukuri njyewe ndagukunda. Yani mimi nakupenda. Parce que ça c'est la vie. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Ça c'est la vie. Non, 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 vous savez que nous avons dit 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 gukira gutunga no gutunganirwa n'amaso yawe asigaye kamwe asigaye uretse uretse si kurambana kwanjye nawe okay nibyo ngiye kunywera all right ntabwo twifotoye twifotoye nifotoye na cyabaye sheri please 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 uko nari nzi ko ibyo byo kwifotoza ama selfie ntabwo nshobora kubireka ariko buryo ngiye byanjye nagafoto. Okay. Hello, fata nyine duhane cyaza turi kugafoto. Let's. Cyashira mu gaso snap. Ni ngombwa kugaragaza ko nawe fanta uyu munsi. Hey, twabaye abakizwa. Hello. Ndaza gukereka Kate muri shumunge ngo Je ne sais pas si vous avez un problème.
Finally ndamufashe. Misi mujura ni mirongo ine. Igihe cyose na vyihira nyishushanya nyishushanyaho. Na vyo fiste sugar daddy, eh? No. Wowe nakanwa ka uratinyutse urambwe ngo ndindaye. Shamuhaga nabi. Mbaye ndaye akakanya. Yande rero. Nkeneye kumenya ndindaye yande niba ntari yawe.
Wambonye naraye he ubwo burayi nshinja mbukorera he Kevin please nago ndinda nuko kumana na undi muntu mfite chiri umva mubwira aka chenye wagira nago ndindaye ni izina ry'Imana ntago ndindaye ntabagabo ngenda wamburanye iki nacyo uri Kevin ndagukunda ndene oranyiza ukajya mu basaza Nusashe tuvugishije kuri ubu basaza naba mbajyamo bakurusha iki ko n'abasaza njyamo ako subaye cyaka kanya ko wamfatanye nande wambonanye nande basaza tuvuge ko waryamye ukarota ukaba wumva inzozi zizasohora wenda ufite ubwo bwoba n'ibiki karota ufite hejuru kunci inyuma kunsuzugura kunsuzuguza none ugiye kunyita umusazi kurinde noneho kurinde giye ngusuzuguza he niye aho hanumva ndindaya nihe harahantu zinge gutegera ku buryo bavuga ngo ni seta yange wenda niho uje usanga cyane wumbona uranyita ndindaya parakora ko ndindaya yange kireka niba ndindaya yawe baso umva mubwira ariko please shiri umva mubwira Nje wera vindindaye. Mana ndengere ndakwinginze. Iki gikombe kindenge sinzi ngo bije bite ariko nibatangiye kunshinja. Mana nawe ndi mfite nawe ngiraho ni Kevin wenyine nari mfite imbere n'inyuma. Ndabuzabye n'abana. Mana ndakwinginze ndengere. So, what's the name of the city? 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 What's
kuki nimba ari karande ziwanyu umugore wa kizina akaba zifite ikibazo kinini ndenye kimja kuza kubaza mama neza kuke shaka ko ziva ku kwa ravi nzikagaruka mu biganza nimba nawe zikeneye nimba hari kimwe no kushobora gusanga imita zihenze ugasanga ari zahabu ya kera akaba yisubiza ku isoko akaba yazi ari ubwo njye nabonye barwana urumva nagiye gute naruka nkafata nk'umugore wa Kevin no mu shuguto ye hadukura tu nkano no subiza gatekiki njye nari namishimye ngo yiye njye bazo no kutanga nyanzu gurisha nese metu za za faranga zikuru njye ni bimwe mu bintu bitajya binangwa rwose imeta barazigenye ibaze ko zihenda none umuntu atana zibi urumva uzi nk'imeta imwe biraha birimo gurya none bya bindi babirimo ninuza ni wacu ruto cy'umuntu kujya ngo ngende kuri bira wenda kumuca ruto kinanga kabye ariko na nazikura ku buryo yava amaraso tunamishinye okay mave ndaza ndaza kugerageza mvugishe mama neza tubiganireho ambwira uko bimeze ambwira nyine icyo kibazo cy'umuntu cyabaye angaha nuko n'umuntu yakemura ako ndababaye numvaga bari mu Rwanda bamaze gukombera nka kubita umwe ngukora gutya ndakugurira biraha izo nkuruza zirangirira hano yazanye umuturo nimenye ko nawe kibazo cyo mu rukora bizi nange ntabwo nikora idege dubose nange nabivuga ni wowe nuko uri umujyama wanjye manje nkuguta amagatika gishushye nara nabyibagirwa urumvishe warumvishe wowe sifite imbaraga umvure rese ere wowe ari yero yese ko byose ari wowe nge nuno mbirya bibisi byahiye binakonje ngo komeza dini zanjye ndi komeza simba nkwaye amakuru kugiyeze wajyana urangisha wowe Ubu buzima tubamo buragoye La vie Oh la vie La vie Oh la vie Ubu buzima tubamo buragoye La vie, oh la vie, la vie, oh la vie, ubu buzima tubamo buragoye, la vie. La vie, oh la vie, ubu buzima tubamo buragoye, la vie, oh la vie, la vie. Ubu buzima tubamo buragoye La vie Oh la vie Insina n'insuga ngufaga samane Ana gonja ngwe boro mani boro gicinyana n'ubwo zi ingaruka zitabe Ana gonja ngwe fege nako ngwe fege ugati nako ngwe fege ugati Ana nako ngwe fege ugati kwa Afrika ndiye nina na gari gi ko na kuzu ngwe fege ni Ubu buzima tubamo